uyu mugore na nubwo twavuga ngo akunda ibitaramo kuko nawe ubwe ni igitaramo. Iyo tuvuze izina Shebbah ni izina riremeye hano muri East Africa, ariko by'umwihariko tugeze mu gihugu cy'u Rwanda, iyo tugeze muri Yuji, izina Shebbah ni izina rifite ibiro bitari bikeya cyane. Shebbah iyo ari ukurya show face technique cyangwa technique ya mbere akoresha Shebbah we ari yeyura Shebbah imyanya yibanga yose ayishyira hariya ku gasozi, ubundi abafana bagaserebura. Ni kenshi bitangazamakuru hano byo muri East Africa byagiye byandika kuko bita Shebbah bari kumusabira igifungo bitewe no kwiyambika nabi, akambara imyambaro yerekana imyanya ndangaduduri, kandi ino myambaro Shebbah akayambarira mu ruhame ari ukurya show. Uyu mugore mwamubaza umuntu bita Vebeni, mwamubaza umuntu bita Debeni, uyu mugore mwamubaza umuntu bita Kenniso, mwamubaza Bruce Melody, mwamubaza uriya mujama, mwamubaza Kizito, kuko nibo bamuzi bazi imikorere ye. Na grace Africa is a suit for Chanel. Na grace Africa, this light Chanel. Na grace Africa. Shebbah na utayimu agiye kudutamo mu gihugu cy'u Rwanda. Igitaramo aheruka gukora ariya UG navuga ko ani cyadanje, nago ari cyaheruka gukora iki gitaramo cyadanje Shebbah aheruka gukora. Shebbah yakoze igitaramo ku kigero yiyambitse ubusa hafi yo kuba buri. Ibitangazamakuru byavuze ko bita Shebbah. Shebbah yaragiye gufungwa burundu bitewe n'iyi myiyambarire yagaragaje mu ruhame at public space, public figure. Shebbah na utayimu agiye kudutamu hano Kigali. Ese twitege iki? Bino bintu nago mwigeze mubimenya kuko Shebbah mukuza hano I Kigali. Gusa Justin umuntu atari wakora subscribe hano kuri La Galaxy Africa, nakubwira ngo izi vizi right time urakika subscribe, ubundi tugenda atwibanira gatanu kuri gatanu. Reka twivugire kuwo bita Shebbah. Shebbah agiye kuza hano I Kigali. Iyi ntabwo ari inkuru ntoya habe namba, iyi ni inkuru ndende, iyi ni inkuru ifite ibiro byinshi cyane, iyi ni inkuru utapfa gushyira ku mutwe ngo wigendere uko ushaka kuko ni inkuru iremeye. Shebbah Karungi mu bitangazamakuru muri East Africa baramuzi, yaciye ibintu. Shebbah mu kwiyandimbika ubusa, Shebbah yaciye ibintu. Shebbah mu ndirimbo zuzuye ibishegu, Shebbah yaciye ibintu. Uyu Shebbah ndimo kukubwira afitanye indirimbo n'abanyarwanda barenze umwe, barenze babiri, barenze batatu. Shebbah afitanye amakorabo n'abahanzi bakomeye muri East Africa. Shebbah afitanye amakorabo n'abahanzi bakomeye hano ku mugabane w'Afurika muri rusange. Duhere hano mu Rwanda, Shebbah kumwe n'uwo bita Blues Melody badutayemo indirimbo mu myaka yarangiye, nago ari vuba aha, bayise mbelazo. Ni Shebbah n'uwo bita Blues Melody. Shebbah n'uwo bita Vebeni, mavuna kubwira Vebeni azi Shebbah cyane. Shebbah n'uwo bita Vebeni, Vebeni badutayemo track ubwo Vebeni yarwo yagwatiraga uwo bita Shebbah muri dancer, muri modern dancer, mu ndirimbo bita binkolela naundu binkolela anana. Shebbah ari kumwe n'uwo bita Kitoko bibarwa, badutayemo track I'm in love. Na utayemo Shebbah agiye kuza Kigali, agiye kuza Kigali. Ibintu Vebeni umunsi ku munsi
ari ukugenda ashyira ku karubanda ari ukugenda alright navuga ko ari uko advertising ko Shiba agiye kuza kuko Vebeni ni inshuti ya Shiba hafi aho Shebbah Karungi ari mu bahanzi bakomeye mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ajya gutaramira Kigali mu gitaramo agiteganyijwe kubera muri Campu Kigali ku wa 17 Kanama 2024 Nimujye ku munsi n'igihe ku munsi ushize hari hasohotse amakuru yuko yagombaga kugikora ku wa gatatu Kanama 2024 ubwo izi ni imiduka muri rusange amakuru hano kuri Ragaraze adufite ijana ku ijana nuko byatangajwe ko iki gitaramo kizabaterekesha tu Kanama 2024 icyakora abari kugitegura nibabasha kukimwa kukimanajinga aneza aho cyari kubera bityo bakimurira muri Camp Kigali aho cyari kubera nago babimanajinze neza abituma bakimurira muri Camp Kigali bitewe nuko tarekesha tukanama ari umunsi wari warafashwe muri Camp Kigali byabaye ngombwa ko ari igitaramo akimurirwa kuri 17 Kanama 2024 ari nawo munsi kizabira ariko Shiba Kigali akaza akayitiza abantu benshi now time ubu bari kugura ticket imyambarire ya Shiba irakurura urubyiruko performance ya Shiba ubwayo irihagije kugira ngo ikurure urubyiruko rero byitezwe ko mu minsi iri imbere Umuyobozi bwa Deheza Hotel yateguye iki gitaramo buzatangaza urutonde rw'abahanzi b'abanyarwanda bazafatanya na Shebbah Karungi gususurutsa abakunzi b'umuziki bazakitabira ariko mwubyumve ko abahanzi nyarwanda giye kukubwira Vebeni Bruce Melody Kenison umuntu bita Kevin Kade ubwo n'urucabana na Chris Easy bo bazaba bahari ahubwo bajya badutangariza abandi kuko abo bagomba kuzaba bari kumwe n'uwo bita Shebbah Karungi kutoka Eugene Shebbah Karungi agiye kongera gutaramira I Kigali nyuma y'imyaka ibiri kuko yerukaga mu ijoro ryo ku wa 12 Kanama 2024 ubwo yatumiwe mu iserukiramuco rya ATHF ryabereye ku musozi wa Rebero uyu muhanzi kazi uri mu bakunzwe mu Rwanda n'ibyo nababwiye ni umwe mu bakoranye indirimbo zakunzwe n'abarimo b'I Kigali barimo ba Vebeni nabibabwiye barimo za ba Bruce Melody abarimo ba Kitoko abarimo ba Kitoko alright nabivuze Shebbah Karungi w'imyaka 34 n'umugore ukuze Shebbah ajye tubuga Shebbah ano kuba ko Shebbah n'umwana not imyaka 34 y'amavuko ni umwe mu banzi kazi abakunze kuvugwa cyane mu gihugu cya Uganda bitewe n'ibyo abakora umunsi ku munsi icyakora urugendo rwe mu muziki yarutangiriye I Kigali aho yahoze ari umubyinnyi mu tubyiniro tunyuranye kuko rega buriya mama wa Shebbah ni umunyarwanda ise niwe uturuka hariya mu gihugu cya Ayuji we are going to be there for you tujye ko kubera tugutemo amakuru agezweho umunsi ku munsi bitewe na bino bitaramo Shebbah agiye akwakiriza mu gihugu cy'u Rwanda reka ngushimire kuba nanjye hano kuri Anagarazi ya Africa mene muni wanyagizi ya Kaiser Generator Promoter Advance Analyzer Advisor The Thing Teacher Legichala Nagras Africa Is a suit for Chanel, Nagras Africa. This light Chanel, Nagras.